Nitwa Paul Rutikanga nongire mbayikaze mwese abakurikiye televiziyo Rwanda muri aya makuru mfashijwemo n'itsinda rigari kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu. Ubushakashatsi bwakozwe na Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu ishima uburyo u Rwanda rwitwara mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 hanubahirizwa uburenganzira bwa muntu. Ibi byagaragarijwe kuri uyu wa kane ubwo hizizwaga isabukuru y'imyaka 72 itangazo mpuzamahanga ryerekeye uburenganzira bwa muntu. Mugenzi wacu Bienvenue Redemptus yarahatubereye. Ubu bushakashatsi kwibahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu bwakozwe kuva mu kwezi kwa gatatu kugeza mu kwezi kwa cumi uyu mwaka mu turere 15 hirya no hino mu gihugu. Perezida w'iyi komisiyo Mukasine Marie Claire asobanura ko inzego zitandukanye zigomba gukomeza gutahiriza umugozi umwe kugira ngo nagaragara ibibazo bibashe kubonerwa umuti mu gihe hari abakiringa ku mabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Icyo bisaba Leta icya mbere gikomeye ni ukugira ngo Leta isobanurire abaturage impamvu za bene ibyo byemezo. Iyo babisobanukiwe ingamba biziroroha kuzishyira mu bikorwa. Ibyavuye muri ubushakashatsi binagaragaza ko ingamba guverinoma yashyizeho zikamije kurengera ubuzima bw'abantu nubwo hari bamwe batahise bazakira neza. Imiryango mpuzamahanga na sosiyete sivili ishingiye kuri iyi raporo nayishima uburyo u Rwanda rukomeje kwitwara mu guhangana na COVID-19 hanubahirizwa uburenganzira bwa muntu. The government has taken some action. Guverinoma yagize icyo ikora mbere na mbere mu bijyanye n'ubuzima kandi u Rwanda rushimirwa kuba urugero rwiza ku isi mu guhangana n'iki cyorezo haba mu bakora mu nzego z'ubuzima ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bose. Ku bw'ibyo mbona iyi raporo ari inzira nziza yo kunoza urugamba rwo guhangana n'iyi COVID-19 ikaba n'inzira nziza yo kubasha gushyira ku munzani hagati yo kugera ku 100% ku ntego yifuzwa ariko hanitawe ku burenganzira bwa muntu. But at the same time cutting for human rights. It's also navuga ko nibura Leta yagerageje gukora ibyo igomba gukora kuko ifite inshingano zo kurinda abaturage bigeze kuri nka 95%. So birasaba ingufu kugira ngo aho 5% harimo bya bibazo byagiye bigaragara ko twafatanye kugira ngo tubikemuke. Minisitiri w'Ubutabera Johnston Businge avuga ko uburyo icyorezo giteye ibyakozwe mu gushyira mu bikorwa ingamba zo kwirinda byari bikurikije amategeko. We all know that until now with no vaccine kwese tuzi neza ko kugeza ubu nta muti nta n'urukingo biraboneka abuzima bwakomeje kuzamba yewe no gushyira mu bikorwa amategeko. Rero kuba hari ibintu bike bimwe na bimwe byabangamiye abaturage bikagira ibyo bibahombya bikarinda niyo bisaba ko duhindura ibintu bimwe na bimwe ntekereza ko byari byubahirije amategeko ndetse n'uburyo ibikorwa byo gukurikiza amategeko byari bimeze nabi byakurikizaga amategeko. Ariko muri iki gihe reka dukomeze twiyemeze gukomeza gukumira ubwandu bushya n'ikwirakwira rya virusi aho tugomba gushyiraho umusingi wihuse udufasha kwibaka byihuse turinda ubuzima tunarinda uburenganzira bwa muntu. Protection of lives and preservation of human rights. Komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yishimira intambwe imaze kugerwaho mu kuzuza inshingano zayo zijyanye no guteza imbere ndetse no kurengera uburenganzira bwa muntu. Bienvenue Redemptus, Televiziyo Rwanda i Kigali. U Rwanda rufite intego yuko mu mwaka wa 2024 buri kagari kazaba gafite ivuriro ry'ibanze kugira ngo abaturage begerezwe serivisi z'ubuvuzi zibarinde kurembera mu ngo. Ministeri y'ubuzima iravuga ko aya mavuriro azwi nka poste de sante hagomba gukora neza kandi akihaza mu mutungo. Karine Umtoni na Joseph Mushimire badufitiye inkuru irambuye. Bamwe mu baturage bavuga ko poste de sante mu rwego ruri hagati y'abajyanama b'ubuzima n'ibigo nderabuzima zabafashije kwegerezwa ubuvuzi hafi yabo. Ikintu adufasha ni uko isaha n'isaha ufatiwe wumva utameze neza ugerageza ugahita uhagera kugira ngo bagire uko babigenza cyangwa umuntu runaka cyangwa mugenzi wawe n'umwana ugira uko uhita ubigenza kuhagera biratworohera tudateze. Barakwakira bakaguha serivisi neza nta kugutonganya icyo ikibazo ufite bakakugira inama nimba ari indwara runaka bakakugira inama. Ni kimwe mu byarinda umuntu kuba yarembera mu rugo kuko ari hafi cyane. Ivuriro batwegereje ni sawa nta kibazo turabyishimiye kandi kuba wabona ubutabazi hakiri kare. Urugero ushaka gukora impanuka nkatwe dutwara ibinyabiziga bagahita bakuzana kuri ibi bitaro. Uruhare rwanjye nyine mbibona neza kuko bituma nta muntu warwarira mu rugo hegereye nyine abaturage. Umuntu wese biramufasha ari uwakoze impanuka
aruro warwaye ndetse no n'ababyeyi n'abana barabafasha. Abakora muri poste de santé bavuga ko hari serivisi z'ubuvuzi zinyuranye abaturage babonera hafi yabo. Dufite consultation ahubwo zo isuzuma dusuzuma abana abakuru, dufite serivisi ipfuka ibisebe, serivisi ipima agakoko gatera Rwanda bwa sida, dufite laboratwari ipima ibizame nk'ababyeyi baje kubyara babyarire hafi yabo, ababyeyi baje gukingiza bakingize hafi yabo. Ababyeyi wenda hariho nk'ubijyanye kuri gukurikirana abana bafite imirire mibi, nabo baze bapimirwe hafi, gupima ibiro, gupima uburebure kugira ngo abana bamenye ngo aba bana bafite imikurire ihagije. Dushobora gufasha umudamu nyine kumwumva umwana uko umutima utera, tugakora isuzuma ryo kureba nyine niba inkondo y'umura yafungutse, tukamufatira ibizamini amatasiyo, dushobora kudufatira ibizamini umudamu afatirwa mbere yo kubyara, HIV, hepatite. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko urwego rwa poste de santé kugira ngo haboneke aho zikorera byasabye kubaka inyubako nshya ahandi abaturage batanga inzu zabo, izindi zubakwa n'abaterankunga ndetse n'abikorera. Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije avuga ko nubwo ari urwego rukiyubaka zigomba gushyira imbaraga mu gutanga serivisi nziza ku baturage bazigana. Ibyo byose turabikora kugira ngo twongere twegereze abaturage ibikorwa by'ubuzima, abaturage babone poste de sante hafi yabo, abashe kuhivuriza ibyangombwa by'ibanze, naremba abone kujya ku kigo nderabuzima. So navuga rero yuko muri rusange ziri gukora, ahabonetse utubazo tumwe na tumwe cyane cyane ku guhindagurika ry'abakozi bagatakazi kubera ko wenda business itari kunguka cyane, dufata ikigo nderabuzima kiri hafi y'iyo poste de sante kikabunganira ku buryo twakoherezayo n'abakozi baturutse ku kigo nderabuzima bagafasha bagenzi babo. Inama y'igihugu y'umushyikirano iherutse yanzuye ko habaho kuvugurura imikorere y'amavuriro y'ibanze ku buryo yubatswe yose akora neza kandi aho bikenewe serivisi zitangwa zikongerwa kugira ngo arusheho gufasha uko bikwiye abayagana. Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije avuga ko ibi bizafasha kubungabunga ubuzima bw'abaturage kandi zinjiza amafaranga. Icyerekezo cyazo ni uko zakora neza zikihaza mu mutungo, zikagira abakozi, zigakora zunguka, kuko twifuza ko zaba zihari muri buri kagari kandi zibasha gukora neza mu gutanga serivisi. Ikindi cyerekezo ni uko dushaka kubongerera serivisi muri rusange batanga. Buriya bajyaga basuzuma bike cyane, ariko turashaka yuko bagira byinshi bashobora gusuzuma cyane cyane nko ku babyeyi batwite, bakaba basuzuma malaria, bakaba basuzuma umwijima, bakaba basuzuma sida. Hari amatest wakwifashisha ku buryo wapima ibyo bintu byose, uko izo ndwara zose uko ari nkenye, bizatuma rero abantu benshi bagana icyo kigo iyo poste de sante mu bintu byo kwisuzumisha bisanzwe batarwaye, ari kugira ngo ntamenye ko uhagaze cyane cyane nk'umubyeyi utwite. Noneho kurwaye abashe kuvurwa izi ndwara zisanzwe, malaria, musonga, impiswi ku bantu bakuru cyangwa ku bana, ufite ikindi kibazo gikomeye bamwohereze ku kigo nderabuzima kiba kiri hafi aho ngaho. Niba utugari twose tugomba kugira poste de sante, bivuze ko hazubakwa izingana n'2148, intego igomba kuba yagezweho mu mwaka w'2024. Imibare ya Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko mu Rwanda hari ibigo bito by'ubuvuzi cyangwa poste de sante 117, ibigera kuri 480 nibyo bikorera, naho 8 biri ku rwego rwa kabiri. Ubu ibigo bito by'ubuvuzi 927 nibyo bikora, naho 190 ntibikora. 59 byahagaritswe na RSSB kubera uburiganya mu kwishyuza. Mu mwaka w'2019 2020 hubatswe ibigo bito by'ubuvuzi 209. Mu Rwanda hari ibigo nderabuzima 509 n'abajyanama b'ubuzima 58. Karine Mutoni, i Kigali. Amakuru ya Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira, turacyabaha ikaze. Mu mpera z'umwaka ushize, mu ntangiriro z'uyu nguyu nibwo inkuru yaturutse i Wuhan mu Bushinwa yumvikanye ku isi yose ijyanye n'icyorezo cya COVID-19. Kuva ubwo ntisiba kwica abantu benshi, barayirwara ntibajye mu kazi kabo kabateza imbere, birumvikana. Ese mu Rwanda ubishusho ihagaze ite? Ni muri ubwo buryo muri studio twakiriye nyakubahwa Minisitiri w'Ubuzima Dr. Daniel Ngamije. Tubaha ikaze nyakubahwa Minisita. Murakoze.
Muri studio kandi turi kumwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera Vande Twahikaze. Mwiriwe neza. Ngira ngo uko byagiye bigenda guhera mu kwezi kwa gatatu umuntu wa mbere yagaragaweho COVID-19 mu Rwanda byagiye bisobanurwa kenshi. Hanyuma kuri ubu turiho turabona ubwandu bugenda bwiyongeranya kwa minisita. Biraterwa n'iki? Inzego z'ubuzima ziriho zirakora iki kuri iki kibazo? Murakoze. Muri no minsi hagiye hagaragara abantu bagiye bagaragaraho buriya burwayi bwa COVID-19. Mu gihe tubasuzuma dukurikirana iki cyorezo uko gihagaze, hari abo twasuzumye ubu burwayi bafite ingendo hanze kandi bisabwa ko bagomba kwisuzumisha, hari abo twasuzumye bagiye mu mikino cyangwa mu bindi bikorwa bitandukanye bisaba ko bagomba kwisuzumisha, hari abo twasuzumye muri no minsi nyine n'ejo nyine abavuye hanze mu mahanga baje mu Rwanda, bamwe muri bo bagaragaraho ukwandura, hari abo twabonye kwa muganga baje bafite ibimenyetso bimeze nk'ibya grippe turabasuzuma dusanga bafite uburwayi, hari n'abandi twagiye tubona ahantu hatandukanye nko mu mashuri, muri za gereza, mu ndetse n'ahandi dukora ugukurikirana muri rusange uko ikibazo cya COVID-19 gihagaze mu baturage. Navuga rero yuko muri rusange twese tuzi ko hari ikiswe navuga nk'indi nkubiri y'indwara yagaragaye cyane cyane mu bihugu by'i Buraya no muri Amerika. Twese tuzi ko nubwo ibihugu tuvuze biri kure cyane, ariko iyo umuntu arebye yuko indege zirahari, umuntu ava i Buraya akarara i Kigali, ni nk'aho n'ubundi dusa n'abari hamwe, kuko uwaza yanduye nk'uko byagaragaye mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka ni mu banduye twabonyemo itsinda, mu bagenzi baturukaga hanze nibo twabonyemo itsinda rya mbere ry'abantu bazanye ubwandu mu gihugu. Numva rero yuko tugomba gukaza, kuko mu bihugu bitwegereye bimwe na bimwe n'ibindi bya kure hari ubwiyongere bwa COVID-19. Birumvikana ko natwe kandi mu gihugu ntabwo twigiye tuvuga ko uburwayi bwashizemo, twabaga dufite abarwayi ahantu hatandukanye hamwe na hamwe, ni ugushyiramo ingufu kugira ngo abava hanze twirinde ko bamena bakinjira mu gihugu banduye, n'abari mu gihugu ahantu hatandukanye twagiye tubona uburwayi tugomba gukurikiranira hafi kugira ngo aho bagaragayeho ubwandu tubavure tubyitayeho, dukurikirana ko batanduza abandi kugira ngo mbese dukumire ikwirakwirwa ry'icyorezo nk'uko n'ubundi twabitangiye kuva mu kwezi kwa gatatu tariki 14 igihe habagaho umurwayi wa mbere. Ngira ngo kugeza ubu nta muti nta rukingo, umuti rukumbi no kwirinda no kubahiriza amabwiriza yashyizweho n'inzego z'ubuzima. Polisi, mubona aya mabwiriza yubahirizwa nk'uko byari bimeze mbere? Amabwiriza arubahiriza kandi abantu benshi barayubahiriza, ariko ntabwo ari bose. Uko byari bimeze nuko iki cyorezo ngira ngo twabivuga nko mu byiciro bitatu. Hari igihe cyaguma mu rugo, hari ikindi gihe cyakurikiye aho serivisi zafunguwe nkeya, ariko noneho hari n'igihe turimo cyaho serivisi hafi ya zose zirimo gukora. Ikigaragara rero ni uko mu by'ukuri abantu hari ibyiciro bibiri twavuga. Icyiciro cya mbere ni icy'abantu bagaragara ko bamaze kudohoka ndetse no kurambirwa. Turatanga nk'ingero, iyo wambaye agapfukamunwa nabi mu by'ukuri umaze igihe kingana gutya ubyigishwa, twize kwivuga yuko iyo haza ko hatanga impamyabumenyi abantu bagomba kuba bafite seritiwe kwambara agapfukamunwa cyangwa gukaraba mu ntoki cyangwa no guhana intera. Ariko iyo ubona umuntu yambaye agapfukamunwa ntakambare neza nk'uko bisabwa, bigaragara ko uwo muntu aba yadohotse. Icya kabiri ni uko hari n'abandi noneho bigaragara yuko aba anagafite mu mufuka. Bara guhura n'umuntu wa polisi, bagahura n'umuntu batagapfukamunwa akabakura mu mufuka yakagendana gacya cyangwa mu ishakoshi. Abo bantu rero arabizi ko COVID hari, ariko urumva ko bisha naho bisa naho yarambiwe. Hari ikindi rero cyiciro cya kabiri nge numva gikomeye aricyo kiteye n'ikibazo. Abantu basa naho bafite umuco mubi n'ingeso mbi rwose zo kutumvira amabwiriza ndetse n'amategeko, bakavuga ati reka nkore bitemewe kabone niyo polisi yamfata cyangwa niyo nacibwa amande cyangwa niyo nafatirwa ibindi byemezo. Aha icyo twavuga ni ibintu bibiri. Icya mbere ni uko nta munyarwanda, nta muntu wemerewe kuba yareka kwirinda, yadohoka mu kwirinda mu gihe cyo yirinda kigihari.
nta munyarwanda ukwiye gutinyuka kutubahiriza amabwiriza asobanutse amurinda icyorezo cyari nk'iki ngiki. Icyo dukora rero nuko dufatanye n'izindi nzego n'ukurushaho gufatanya nazo kubera ko icyagaragaye nuko iyo serivisi zimwe zifunguwe abantu basa naho birara bakavuga batingira ngo wenda na COVID ibireba bisa naho no kudohoka bisa naho batekereza kwigabanya ubukana ntabwo ari byo ngira ngo nkuko nyakwa minister bivuze nkuko namwe mubibona n'imibare soka n'impfu z'abantu bapfa icyo kwirinda kiracyahari amabwiriza y'uburyo abantu birinda arahari arasobanutse ndetse hagenda haza nandi uko abantu uko serivisi zifungurwa cyangwa se zikomorerwa turasaba turarwanda rero kumva yuko mbyukuri bagomba gushyira mu gaciro bakirinda iki cyorezo bakurikiza amabwiriza ndetse bakumva yuko bafitemo n'uruhare kugira ngo mbyukuri izimpfu cyangwa n'abantu bandura imibare igabanuke nyakuba minister umuntu aribaza imyiteguro kwakira urukingo muyigeze mu Rwanda imyiteguro kwakira urukingo irahambaye tu nuko twabitangaje mu minsi yashize igihugu cyacu cyamaze gutanga ubusabe bwo kubona urukingo ku kigo mpuzamahanga gihuriho n'imiryango ibiri yabibumbye ariwo umuryango wita ku buzima ndetse n'umuryango ukwirakwiza inkingo dusanzwe dukorana mu zindi nkingo dufite nk'uko mubizi dusanzwe dutanga inkingo ku bana ikiriho nuko igihugu cyacu kiri mu bihugu byemewe kuba byabona nibura 20 byabona inkingo zakingira abantu bangana na 20% z'abaturage mu cyiciro cya mbere bagizwe cyane cyane n'abakozi bo kwa muganga bo mu nzego zo kwa muganga kuko nibo bahura n'abantu barwaye bafite ibimenyetso n'abatanabifite hari abantu bafite indwara karande basanganywe muvuduko w'amaraso diabete za asima n'izindi indwara zo mu myanya y'ubuhumekero hari abantu bakuru bafite hejuru y'imyaka 65 hari abantu bakora mu nzego zindi zituma umwuga wabo utuma cyangwa se akazi kabo gatuma bashobora kugira ibyago byo kwandura ndavuga nk'abapolisi abakora muri za douane bafite aho bahurira n'abantu binjira mu gihugu n'abasohoka bashobora kuza kandi bafite ubwandu abo bose iyo bateranyije bageze ku bantu bageze kuri 20% by'abaturage b'u Rwanda tuzabona ku cyiciro cya mbere inkingo zabo twamaze rero kutanga ubwo busabe tubitanga ku matariki yarateganyijwe ubu turi mu myiteguro yo kureba ibindi bikenewe mu gihugu ese abo bantu ubundi babarizwa hehe bari ku buryo twaba dufite mu mezi ari imbere n'urutonde mu midugudu y'uzabona urukingo ku buryo twamubwira tuti uwagaragayeho cyangwa se wujuje ibisabwa najye ahanaha asange tubafite urukingo kindi tugomba kwitegura kwakira urukingo kuko urukingo rufite ibyo rusaba kugira ngo ubashe kurubika neza ari amoko navuga nk'atatu amaze kugaragara ho ubushobozi bunemezwa n'imiryango itandukanye cyane cyane n'ibigo bishinzwe kwemeza ko urukingo rwujuje ibisabwa no kuvuga rurabasha gukingira nta bibazo bitera mu mubiri igihe umuntu rutewe ubwo rero izo nkingo zifite ibyo zisaba bitandukanye uko zibikwa hari urumwe rusaba kubikwa mu ahantu muri za frigo tubyite gutyo cyangwa se mu byumba bikonjesha bikonjesha kugeza munsi ya zero ariko ukarenga zero ukagera nko kuri 70 Celsius degree izindi zo munsi ya 20 cyangwa se kugeza kuri munsi ya zero kugeza tukagera kuri 20 izo ngizo dusanzwe dufite n'izo nkingo dusanzwe dutanga nazo zibikwa muri ubwo buryo hari urundi rero rwo rutanagoye rwose rwo twumva uriya rwa AstraZeneca urukingo umuntu ya rutatuvuna cyane cyane ku bijyanye n'uburyo bwacu bwo kubika inkingo ntabwo rero turamenya kiriya kigo urukingo ruzaduha ese nuruhi muri izo nkingo eshatu ruriya rubanza rwa Pfizer nirwo rubikwa rusaba ahantu hakonje cyane nose zose zikora kimwe ku buryo aribo bazatugenera ntabwo nicyo kigo nyine kigomba kuzakira inkingo zibonetse ku isoko
kuko bazazitugurira bakurikije abakora inkingo babashije gukora inkingo nyinshi kandi ziboneka kugira ngo babe baziha icyo kigo kizikwirakwiza mu bindi bihugu bizaterwa rero n'ubushobozi abakoze izo nkingo eshatu za mbere zihari bwo gukora inkingo nyinshi twibutse ko muri bira bihugu navuga ko byishoboye kurushaho bagiye bishyura inkingo zitararangira no kwemezwa ko zifite ubuziranenge ndetse zifite n'ubushobozi bwo gutanga ubudahangarwa ubu iburaya bakoze komandi inkingo miliyoni 200 muri Amerika miliyoni 100 z'inkingo ubwo nibindi bihugu bazagira izo bakira mu zisohotse za mbere mu Rwanda ariko ubwo kubera ko hariho guhuriza hamwe kugira ngo inkingo zitazaba mu bihugu byishoboye gurusa kandi indwara iri hose birumvikana yuko iyo COVAX facility cyangwa se icyo kigo gihuriwemo n'ibihugu byose bitandukanye gifite uko kizabona igice kuri izo nkingo zigiye gukorwa zigakwirakwizwa mu bihugu twavuze harimo mu Rwanda twumva rero bigenze neza kugira ngo zikorwe n'ibindi bikoresho bikenerwa kugira ngo urukingo rutangwe harimo n'urushinge umuntu aruteresha nabyo byose bigomba gukorwa nta nubwo bikorerwa mu bihugu bimwe niburaya n'abagiye kuziterwa usanga urushinge ruvuye mu Bushinwa urukingo ruvuye muri Amerika bikahurira mu gihugu iki n'iki bakarutera ibyo byose bishyize hamwe no kuzazitundu zizana mu bihugu byacu ntabwo rwose bishobora kurangira mbere y'ukwezi kwa gatatu umuntu agereranyije guhera mu kwa gatatu aho ngaho kwa kane dukurikije n'amakuru ishami ry'umuryango w'abibumbye wita ku buzima rikorera muri Afurika hariya Brazzaville batubwiye ko no gushakiriza aho ngaho matariki nk'ayo ngayo impera z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka utaha wenda tutarava kuri iyo ngingo ikibazo cy'amatsiko kiguzi cyazo kiba gihagaze gite dukurikije ibyo bihugu byishoboye byabashe kugura izo nkingo muvuze ruguru Rwanda n'ibindi bihugu nkarwo nabyo bizagenerwa mbese cyangwa ni bizishyura cyagice watubwiye 20% nibyo muzishyura 20% tuzazibonera kubuntu hanyuma ya 20% dushatse kongera nabyo bidukeneye kugira ngo burya ugira ngo hagarike ugukwirakwira kwa virus mu baturage nuko ni buru maze kugera ku gipimo cya 60% kuzamuka aho niho nicyo kipimo dushaka kuzageraho twifashishije ubushobozi mu gihugu ndetse n'abandi baterankunga ariko iyo nkunga yacu nayo turi iri gushakishwa kugira ngo ayo mafaranga aboneke leta izayatange bishyure izo nkingo zatuma natwe tugera kuri 60%. Hanyuma mbere yuko rero tugera kuri urwo rukingo polisi ngira ngo akazi karacyabareba cyane ko kureba uburyo amabwiriza ariho yubahirizwa mu kurwanya iyi COVID ariko bamwe bati polisi irasa naho yadohotsemo gake bitewe n'uburyo abarenga ku mabwiriza uburyo twababonaga bari muri za stade bari ahantu hatandukanye bafashwe bitakigaragara cyane nka mbere ingufu mubona zigiye gushyirwamo zingana iki cyangwa se abavuga ibi ngibi bari mukuri icyo twavuga nuko polisi ntabwo yadohotse polisi irahari kandi hirya no hino mu gihugu ubwo tuvuga ubu ngubu mu kanya saa yine kuva mu ntara y'Iburasirazuba kugera mu Iburengerazuba mu majyepfo kugera mu majyaruguru barafata abantu barenze amabwiriza cyane cyane ajyanye n'amasaha yo guhagarika ingendo polisi rero irahari ahubwo ikigaragara nuko iyo mibare ko igabanuka kubera yuko ari ikintu kizwi kimaze igihe hagafungurwa serivisi zindi abantu noneho bitwa izo serivisi zindi zifunguwe bakaba bakora n'ibitemewe wenda utari bufate ngo ujyane muri stade uri bujyane ku murenge bakabaca amande uri bujyane ku kagari bakabaca amande byumvikane rero yuko mu byukuri cyangwa n'amayeri wenda barushijeho ikindi ni ibyo byo gutahura nyine ngira ngo hari ubwo tugeretse tugafata nk'ihoteli yakoze ibitemewe tukabigaragaza tugafata nk'ahantu habaye akabyini bagize urubyiniro bitemewe tukabigaragaza wenda amara nk'icyumweru bitari byafata abantu bakabwa batari gusubwa polisi ntiyaduhutse oya icyo gihe tuba tugikurikirana amakuru tugenzura ariko noneho twakunze no kubivuga nta munyarwanda ukwiye gutegereza ko polisi mufata ngo imujyane kuri stade nta munyarwanda ukwiye gutegereza ko polisi mufata ngo ajye muri kasho nta munyarwanda ukwiye gutegereza ko bamufata akajya ku murenge agacibwa amande cyangwa n'ahandi hose kubera ko umufata yanze kwirinda cyangwa tubahirije amabwiriza
Twavugaga rero yuko mu byukuri mu gihe serivisi zigenda zirushaho kugira ngo zikomore cyangwa se zifungurwe bikorwa bitandukanye by'ubuzima bw'igihugu bikomeze cyangwa se byemererwe ntikwiye kuba intandaro y'abantu kudohoka. Birababaje cyane kuba umuntu yakwandura COVID ari uko yadohotse. Birababaje cyane kuba umuntu yakwandura COVID kubera ko mu by'ukuri atitaye kukubahiriza amabwiriza ariko noneho yanarenza abizi yuko ingaruka zishobora kumugeraho zaba ari z'ibihano no kwandura icyo cyorezo. Ibyemewe nibakora ibyemewe kugeza igihe urukingo rubonekeye cyangwa n'umuntu ukazabonekera iki cyorezo tukagitsinda. Turagana ku musozo nyakuba minister muri iki gihe guhera mu kwezi kwa gatatu kugeza uku kwa 12 turimo twavuga ko ari irihe somo COVID-19 imaze gutanga bijyana wenda n'ubutumwa mwagenera n'abanyarwanda muri urugamba rugana ku kubona urwo rukingo. Ubutumwa umuntu yatanga cyangwa se amasomo twigiye mu kurwanya icyorezo cya COVID ni menshi mu byukuri. Umuntu yavugamo wenda make y'ingenzi. Icya mbere nuko uruhare rw'ubuyobozi mu kunoza no gukurikirana neza iki cyorezo no guhuza hamwe inzego zitandukanye kwita mu kurwanya iki cyorezo ni uruhare rukomeye cyane rwagaragaye kuva ku rwego rukuru rw'igihugu cyacu kugeza mu mudugudu. Umurongo mugari wa ruhare twari tuzi icyo dushaka aho tugana ikigomba gukorwa nta guhuzagurika kwabaye. Icya kabiri nuko habayeho kubaka inzego zitandukanye zifite uruhare mu gukora igenamigambi no gushakisha umutungo wari ukenewe kugira ngo haboneke ibikenewe byose kugira ngo twirinde kwandura no kwanduza dupime uwo dukekaho kurwara iriya ndwara. Kumuvura ni ibintu byasabaga bikoresho amikoro menshi kandi yarashakishijwe aranaboneka ni ibintu umuntu yakwishimira. Irindi somo umuntu yavuga nuko iki cyorezo cyadusanze cyangwa cyasanze inzego z'ubuzima zifite aho zihagaze. Ntabwo twahereye kuri zero twubaka ubushobozi bwo gusuzuma muri za laboratoire cyangwa se ubushobozi mu bakozi mu kumenya uko bakurikirana icyorezo uko basesengura imibare ibipimo bivuyemo n'ibindi byose twari dufite aho duhera. Bigaragaza ko kugira inzego z'ubuzima zihamye byafashije mu kwitegura mu gusubiza vuba no gutuma igihugu cyacu tugumya gutanga serivisi mu nzego z'ubuzima kandi n'icyorezo kitatugezaho tunanirwa guhangana nacyo kuko hari aho byagiye bigera mu bindi bihugu mujya mubyumva aho abantu bapfuye ari benshi cyane ibintu byose birazamba. Twakwishimira yuko leta yafashe igihe cyo kubaka inzego z'ubuzima kandi n'ubu ngubu bikaba bigikomeza. Twumva gushora amafaranga mu kubaka inzego z'ubuzima ni uguteganya n'iterambere ry'igihugu mu gihe turimo ubu ngubu no mu gihe kizaza. So gushora amafaranga adafite inyungu ahubwo ni ukuzigamira iterambere. Ikindi isomo umuntu yavuga ni ugukorana kw'inzego zose. Iki cyorezo ntabwo wavuga yuko hari minisiteri n'imwe yari kubasha guhangana nacyo ngo igishobore kuko byasabaga ubumenyi buturutse mu nzego zitandukanye. Abagomba gutanga ubumenyi bwabo mwagiye mubona buri gihe twazaga ahangaha turi kumwe na Fande Kabera ha n'izindi nzego Minaloc Ministeri z'ubucuruzi n'izindi nzego natakwiruka avuga ahangaha ngo arondore kuko buri wese arafite icyo agomba gukora kandi akagikora neza. Somo rya nyuma abantu bishatse mu bisubizo hari ibintu tutakeka ko byakorwa mu Rwanda. Duhereye kudupfukamunwa kugeza ku umuti abantu bakaraba ibintu twambara iyo tugiye kwakira umuntu urwaye hari turiya tukuntu za face shield n'ibindi byinshi byakozwe mu gihe gitoya inganda zitangira kubikora hano mu gihugu. Ibyo bintu byo kwishakamo igisubizo nabyo byagaragaye ko COVID yatweretse ko dufite ubushobozi hari ibintu twari twibitsemo tutari tuzi bagomye no gukomereza aho ngaho kuko none ni COVID ejo hashobora kuzaba ikindi cyorezo ubwo bushobozi bwo kwishakamo ibisubizo burakenewe. Kindi wena narangirizaho n'abaturage. Abaturage bagaragaje ko bizeye leta bayizeye mu ngambi bafatira mu bisubizo ibaha mu kwita ku batishoboye cyane cyane mu gihe cyaguma mu rugo ukumva yuko iki cyorezo ni cyacu twese no twese tugomba kugira uruhare mu guhangana nacyo. Ni ibintu umuntu yavuga yuko ari amasomo afatika twakongeraho n'ayandi ariko ayo ngayo navuga ko ari ayibanze twari dukwiriye kwishimira kandi ni imbaraga byaduhaye ko n'ikindi cyorezo cyaza twiteguye guhangana nacyo.
Nibyo twari kumwe rero n'ubuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco wasobanuraga uburyo bwimbitse bijyanye n'ingamba zikiriho zigamije gufasha abanyarwanda kwirinda COVID-19 turabashimiye murakoze cyane turabashimiye nyakwa minister murakoze nyakwa minister w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije na wasobanuraga ishusho muri rusange ko COVID ihagaze kugeza ubu mu Rwanda namakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira twongera kubaha ikaze bamwe mu bayobozi b'ibigo by'amashuri yagaburira abanyeshuri ku ishuri barasaba leta kubafasha kureba uburyo bakoroherezwa kubona gaze kugira ngo baruhuke imyotsi ndetse n'ibiciro bihanitse by'inkwi batekesha mbabazi Dorothy na Mushimira Joseph barakomeza Ibigo by'amashuri rwa Remera Protesta higa abanyeshuri 2,300 harimo 1,100 bafatira ifunguro rya saa sita ku ishuri ni ifunguro ritekwa hifashishijwe inkwi umuyobozi mukuru w'iki kigo nkurikiye umukiza Edouard na Tumukunde Monique uyobora Efotech bavuga ko inkwi zihenda ugereranyije n'ibindi bikenerwa kugira ngo abanyeshuri bafungure dukoresha inkwi ngira ngo urimo nazibona hano tuzamwe dayihatsu Dayihatsu imwe rero tuyigura ubundi 120,000 kandi dayihatsu nta nubwo ishobora kurangiza ukwezi kugira ngo ukwezi kurangire bisaba ko tuzana indi dayihatsu ya kabiri urumva rero 240,000 bigakora mu kwezi kumwe bisaba yuko abazizana baturuka kure uko rero baturuka kure ni nako inkwi zigenda zihenda navuga ko mu kwezi dushobora kuba dukoresha amafaranga ari hagati 600,000 yo kugura inkwi kugeza ubu ariko haramwe mu mashuri agaburira abanyeshuri asigaye acana gaze iyo ugeze mu bikoni byayo imirimo ihakorerwa ndetse n'isuku bitandukanye naho bagitekesha inkwi bamwe mu bayobozi b'ibigo by'amashuri bavuga ko bakishimiye gucana gaze itabangamira ibidukikije uretse ko ngo bagikomwa mu nkokora n'ibiciro byayo bikiri hejuru barasaba leta ko yabafasha kubona gaze cyangwa se ibindi bicanwa ariko bagashyirirwaho uburyo bwo kwishyura mu byiciro ntago ari kuri feringa gaze ndayashizemo cyangwa iki ariko installation no kuba umuntu afite ibyo bikoresho byibanze byose bikenerwa kubifata icyarimwe biragoye twumva rero leta ifashije ikafatanya igadusabira abafatanya bikorwa akabamo inyoroshyo mu buryo bwo gutangiza icyo gikorwa ibigo bikagenda byishyura mu buryo bubyoroheye byaba byiza kuruta kandi byakorohera benshi Minisiteri y'uburezi ivuga ko ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro IPRC ari ryo ririmo kwiga uburyo bwo gufasha aya mashuri umuyobozi ushinzwe ubushakashatsi muri IPRC Kigali Alan Rwumukarago agaragaza hi gahunda igeze muvero tugomba gukora zigeze mu 6,999 gusa harimo 30 zizakoresha gaz izo mvuzi 6,999 zizakoresha icyo twita briquette n'ubundi buryo bwo gukoresha ibicanwa n'ibyo bitagira umwotsi mwinshi ubundi amashuri tugomba guha ni 2,648 muri aya ngaya mashashi ari kubakwa ntago yose twahita tuyaha gaze birahenze gaze hari ibice bibiri nayivugamo hari installation yayo hakaba niyo muviro batekeramo nk'uko mwabibonye mu hariye icyo tutagura ni ya fuel nyine ni ya gaze bacana ni nk'ibisanzwe dukora installation yose tukayibakorera mu mashuri gusa ikijyanye na gaze kwishira ni ishuri rigomba kubyikorera imibare itangwa n'urwego ngenzuramikorere rura igaragaza ko ingano ya gaze yinjira mu gihugu yiyongereye aho yavuye kuri tone enye 240,000 n'ibiro 80 mu mwaka wa 2014 igera kuri tone 21 5,517 n'ibiro 960 mu mwaka wa 2019 kugeza ubu 34% by'ubuso bw'u Rwanda buteyeho amashyamba ni mu gihe ariko abanyarwanda 79 9% bagitekesha inkwi naho 17.4% akaba ari abatekesha amakara ibivuze ko hagikenewe kongera imbaraga mu gushakisha ibindi bicanwa bidaturuka ku mashyamba kandi bitangiza ibidukikije mbabazi Dorothy ikigali abatuye umujyi wa Kigali bavuga ko kuba baraje myanya y'inyuma mu kwitabira kuboneza urubyaro ngo biterwa na bamwe bagifite imyumvire ishingiye ku myemerere y'amadini ndetse n'abahugira mu bikorwa bibateza imbere bakirengagiza izi gahunda kubera ubukangurambaga budahagije Jean Paul turatsinze Kubabyeyi twasanze kwa muganga hirya no hino mu mavuriro yo mu mujyi wa Kigali bari muri gahunda zo kuboneza urubyaro bemeza kwiga gahunda ituma babyara aho bashoboye kurera
kandi bikabafasha no kwiteza imbere. Kuba umuntu aboneza urubyaro ni byiza kubera ko bituma umuntu abyara babasha kurera. Impamvu ni uko ngira ngo umwana wanjye azabashe gukura neza kandi nzabone uburyo bwo kumushakira imibereho. Ku rundi ruhande hari abavuga ko kutitabira uburyo bwo kuboneza urubyaro biterwa n'imyumvire n'imyemerere. Nde nimba afite ubushobozi bw'abana babiri nzabyara babiri, undi nawe niba afite ubushobozi bw'abana batatu nzabyara batatu. Biterwa n'uko umuntu nyine aba abona atazabura icyo abagaburira. Hari rubanda rugufiye, ndabyuka mbure kujya gushakisha ikiraka ngende njya kwirirwa nicaye kwa muganga ninza mburare. Ubwo rero akavuga ati ngiye gushaka imibereho, akaza ajya mu mirimo yo mu rugo se, kureba abana se, guteka se, bigakomeza gucya akabura umwanya. Ejo akisanga yatwaye iyo nda. Abenshi muri uno mujyi ni abakarasi. Akavuga ati ngiye ntabwo nzica umwanya wanjye ngo njye kuboneza ntagiye gushaka igihumbi cyo kurya. Yava gushaka cya gihumbi cyo kurya ndakaba afite umugabo ntibumvikana cyangwa se afite ukunda byumva yagera mu rugo yananiwe ubwo akabarasamye. Kenshi umuntu abona afite amafaranga akabona afite uburyo aba yumva abo yabyara afite nta kibazo bagira, yabatunga no mu ishuri yabasha kubajyanamo nta kibazo. Bamwe mu bayobozi n'abakozi b'amavuriro bavuga ko mu mujyi wa Kigali nubwo hari abitabira gahunda zo kuboneza urubyaro, urugendo ruracyari rurerure. Basanga n'urubyiruko rwajya rwigishwa akamaro kabyo mbere yo gushinga ingo. Umubyeyi umubwira uburyo bwose, ukamubwira ibyiza byabwo, agahitamo akurikije uko yumva umutima we ubishaka. Imbogamizi bagaragaza kenshi ni nk'uburyo bwa mituweli ku bantu badashoboye kwishyura. Ariko nabyo twabivuzeho, bavuga ko bazabikemura. Ikindi nabo bavuga ngo bibagwa nabi, ariko tugerageza kubigisha. Bashobora kuvuga ko bafite ubushobozi, abandi bishingikiriza ku ideni bakavuga ko ari icyaha, abandi ni ukubera imibereho bakabura umwanya igera kwa muganga, bakaguma muri byo bita shuguri nyine, bakaguma birukanka ntibabone umwanya ujya kwa muganga. Ubushakashatsi bwa gatandatu ku buzima n'imibereho by'abaturage bwa 2019-2020 bwagaragaje ko turere tw'umujyi wa Kigali tuza mu myanya ya nyuma mu bwitabire bw'izi gahunda zo kuboneza urubyaro ugereranyije n'uturere tw'icyaro. Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije avuga ko kuba umujyi wa Kigali uza mu myanya ya nyuma kuri izi gahunda biterwa n'uburyo bazibonamo serivisi, hakaba hari ikigiye gukorwa mu kuzibegereza. Mu turere tutakoze neza mu gihugu hose, turere tw'umujyi wa Kigali turimo mu mujyi bafite byinshi bahugiyemo ku buryo dushaka kongera ahantu twajya dutanga serivisi zo kuringaniza urubyaro, nk'uko hari izindi serivisi zitangwa kuri mu masantre de sante, ariko aha ngaha turashaka kongera nko muri farumasi, ku buryo ushobora kugera muri farumasi ukaba wahafatira uburyo bwo kuringaniza urubyaro, kuko umufarumasiyen aba hari, abaforomo baba hari, ni nabo babikora mu kigo nderabuzima cyangwa mu bitaro. Ku buryo wahagera niba ari kugutera urushinge rw'amezi atatu akaba yarugutera, tukaba twaramuhaye, niba ari ugushyiramo agapira mu kaboko akaba yakagushyiramo, kuko bafitiye ubushobozi kubishyiramo, ntabwo ari ibintu byabagora. So turashaka gutekereza ukuntu twakongera ahantu hatandukanye hadasanzwe hatangwa izo serivisi ku buryo nuhajyamo. Iyo nitubikora ku bantu mu mujyi, nibaza ko tuzongera umubare w'abantu basha kubona serivisi zo kuringaniza urubyaro, cyane cyane mu mijyi. Ubushakashatsi bwa gatandatu ku buzima n'imibereho by'abaturage bugaragaza ko mu gihugu hose kuboneza urubyaro biri ku kigero cya 64%, ariko uturere tw'umujyi wa Kigali tukaba turi munsi ya 50%, aho aka Gasabo kari ku mwanya wa 26, Nyarugenge ku wa 28, naho Kicukiro ku wa 29. Akaza ku mwanya wa mbere ni akarere ka Gakenke, naho aka nyuma ni Rusizi. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda i Kigali. Nadusoreje aya makuru, ndabashimiye cyane mu izina rya ekipe ngari yamfashe kuyategura no kuyabagezaho. Mbifuriza gukomeza kugubwa neza na gahunda zitandukanye Televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho. Minisitiri w'ubuzima Mukanya yavuze ko urukingo rushobora kuzaboneka mu kwezi kwa gatatu, bityo ubu kwirinda COVID-19 no kubahiriza gusa amabwiriza ariho agamije kuyiturinda. Mugire ibihe byiza.